AJPRODO Jijukirwa yatangije ibikorwa byo kuzamura impano, talent detection, mu karere ka Bugesera mu mirenge yose. Haba igikorwa cy'ibanze, haba ijonjora, nuko nyuma haza gutangwa isoko ryatsindiwe n'itorero ndangamuco Imena Limited, aho ryahawe isoko ryo kongerera ubumenyi no gutanga abatoza babigize umwuga kuko ribifitiye ubushobozi. Twatangiriye i Nyamata, aho twashoboye kubona impano zikomeye cyane zifite ubuhanga, abana babyitabira babikunze bagera kuri 80. Ibyo byiciro byose rero, abantu 80, hakubiyemo itorero ndangamuco, comedy n'ikinamico, fashion, MC, amazina y'inka, imivugo. Abo bose bakaba bari n'ibi byiciro byari biteganyijwe kuzamura no kubongerera impano. Byarakozwe ku kigero cyiza cyane kubera ko ibi bintu byamaze kuba indashyikirwa kuko abana bamaze kubyumva. Ngo yanze abatutira batungana, ngo ntibaturana, yanga urugo ruvuga umugore, ngo mu gitondo rwavuga umuhoro ngabo we. Umurenge wa Rilima akaba ariho hahurijwe abasaga 80, kuko ari ahantu hitabiriwe cyane n'abantu benshi. Ni naho rero Rilima yari ikubiyemo abaturutse Rilima, umurenge wa Juru, Gashora na Rweru. Aha hose naho hagaragayemo impano zidasanzwe, itorero ndangamuco, comedy n'ikinamico, fashion, MC, amazina y'inka, imivugo, nk'uko byari biteganyijwe. Sinzi imitsindo wanyoye umuhamura bose umuhira umuhurura ndawuzi mwange rimwe murayumva ko batoje urukundo batoze kubana kuragira ndabizi kuzivugira ndamashura yumva dore nzivugira zivumera zigatera abazungu iyo kuzura umuga. Ruhuha naho hari itorero ndangamuco, MC, amazina y'inka, imivugo, uretse fashion itarahagaragaye ariko izindi mpano zose zarahagaragaye. Aho rero muri Ruhuha hahurijwemo imirenge nka Shyara, umurenge wa Ruhuha ari naho icyicaro cyari kiri, Mareba, Ngeruka, Nyarugenge na Kamabuye. Aho hose rero abantu bakomeje kwitoza kugeza ubu ngubu bakaba bageze ku rwego rwiza rushimishije, ari nabyo dushimira AJPRODO Jijukirwa bagize iki gitekerezo cyo gukomeza gufasha izi mpano. Itorero ndangamuco ryo mu mihigo n'imigabo n'imigambi, nk'uko yabihawe na AJPRODO Jijukirwa, bafite gahunda yo gukomeza gusigasira izi mpano kugira ngo zitagira icyo zitakaza muri ibi. Nk'uko mwabibonye, harimo ababyina, harimo abavuza ingoma, harimo abavuga amazina y'inka, aba MC, abana bazi kuvuga imivugo, ibyo byose byagezweho. Mu buhamya bwagarutsweho cyane n'abana bose, intego yabo yari iyo gushimira AJPRODO Jijukirwa. Murakoze, amazina yanjye ni Ishimwe Fabrice. Mbere na mbere nishimye cyane nkimara kubona abatoza b'intore baturutse ku rwego rw'igihugu, baturutse mu itorero Imena. Natwe twarishimye cyane, kugeza ubu intego yanjye nanjye ni ukujya mu itorero ry'igihugu mu rukerereza. Ndashimira AJPRODO Jijukirwa yatekereje kudufasha. Murakoze, ni Sandrine. Mbere na mbere ndashimira twabonye intore ziturutse ku rwego rw'igihugu zaraje ziradusuhuza, nubwo twagiye duhura n'ingorane, Covid twaze imvura ikatunyagira, ariko nyine tukahagera tugakora bitugoye, ariko kugeza ubu ngubu tumeze neza. Rero intego yanjye ni uko nifuza kugera mu itorero ry'igihugu rukerereza kandi nkaba nikomeje, kandi ndashimira na AJPRODO Jijukirwa yatuzanye. Yatuzaniye aba batoza kandi kuba yarahaye n'ubufasha, murakoze. Ndetse n'abatoza babafashije kuzamura urwego kandi bagifite intumbero yo kuba baba bose mu itorero ry'igihugu Urukerereza no kuba mu itorero Imena, cyangwa se bakazaba no mu itorero ry'akarere ka Bugesera, nk'uko aba bana bakomeje kubigarukaho. Murakoze, nitwa Manishimwe Benoit, nijye wari uhagarariye ino torero rihuje imirenge ibiri. Mu by'ukuri bano bana ni abana bafite impano kandi bafite ubushake. Mu by'ukuri kandi ndongera gushimira by'umwihariko AJEPRODO Jijukirwa ku ruhare rwabo mu guteza imbere impano z'aba bana, ndetse ngira ngo nongere nsabe akarere kacu ka Bugesera ko kakomeza gusigasira uyu muco, gufasha bano bana kugira ngo bazagire aho bagera, ndetse izi mpano zabo zibateze imbere cyane. Kandi ikindi ni umwe mu babyinnyi ba Ballet National. Mu by'ukuri tukaba dushishikajwe kandi dutewe ishema n'ibikorwa bya AJEPRODO Jijukirwa mu rwego rwo kugira ngo bakomeze kudufasha, bityo umuco w'ubutore bakomeze bawuteze imbere, natwe tuzakomeze kugira iterambere ryubakiye ku muco w'ubutore. Nturuka mu batoza b'itorero Imena, abatoranijwe Imena z'akarere ka Bugesera. Mu by'ukuri turabashimiye cyane, murakoze. Uyu mubyeyi twamunganya iki? Aratubungabunga ngo tutabungera, tudata umwanya tukamwara, tugahinduka ba kimwamwanya. Ubunyarwanda burambera kandi namwe ntibubabere, kuko niyo Mana iruta izindi, Imana yatugabiye. Inzitizi zagaragaye ni uko bitabiriye ku bwinshi, ariko intego yari iyo kubona 285, ariko bararenze bagera kuri 315. Numva ni igikorwa gishimishije, umusaruro wariyongereye. Tukaba dusaba AJEPRODO nk'itorero ndangamuco Imena gukomeza gusigasira no gukomeza kwita kuri izi mpano no gukomeza ubufatanye bwiza nk'uko babigize. Abayobozi baradusuye mu buryo bwose, mu buryo bunyuranye. AJEPRODO yadufashije kuri buri kimwe cyose, icyo twakeneye cyose twarakibonye, haba uburenganzira bwo gusaba fatanye n'akarere kugira ngo batworohereze gukora, byose byarabaye. Turashimira akarere ka Bugesera cyane by'umwihariko nk'itorero ndangamuco Imena, kubera ko gafite ubuyobozi bwiza bukomeza gusigasira umuco n'indangagaciro z'urubyiruko. Ubutumwa bwari bukubiye muri ibi bihangano byabo n'iyi mikino yose bwari ukwimakaza umuco w'amahoro, kubungabunga uburenganzira bw'abana b'abakobwa, kubashishikariza kwirinda inda, gutwara inda zitateganyijwe. Bumvise ubu butumwa bw'aba bana ntiwagereranya n'ubwo bo babitekerezaga. Hashingiwe ku butumwa bwatambutswaga mu bihangano by'urubyiruko rwitabiriye iyi nyigisho, harimo kubungabunga uburenganzira bw'umwana, ubutumwa byose barabutanze, ihohoterwa rikorerwa abana b'abakobwa, bagasobanura bakavuga uburyo bagomba kubyirinda, ndetse n'ubundi butumwa bunyuranye bwinshi bwari bukubiye muri ibi biga. Uretse kwiga kubyina, guhamiriza, kuvuga amazina y'inka, MC, fashion n'ibindi, imideri, aba bana kandi batojwe no kuba babibyaza umusaruro mu buryo bwimbitse, aho bashyiriweho amakoperative, bari gushakirwa ibyangombwa bibemerera gukora neza ku mugaragaro, nuko ibyo batojwe bagatangira bakabibyaza umusaruro no kugira ngo bakomeze babeho uko babishaka. Murakoze, Imana ikomeze ibongerere ibyo mufasha abantu ndetse n'igihugu cyacu, ndetse uretse na Bugesera muzakomeze mufashe n'utundi turere kugira ngo urubyiruko rwacu rusobanukirwe indangagaciro na kirazira. Murakoze.